Nyarugenge, match retour ya raundi ya mbere ya CAF Champions League saa 12 z'i Kigali ku itara muri stade nshya, stade Amahoro, stade yaturiwe n'umukuru w'igihugu. Ayeyeyeyeya 45,000 by'abafana, umuruzaka i Nyarugenge, inkuba zizesera mu kirere. Ikipe yo mu Rwanda bakunda ari benshi, ibifite abafana benshi mu Rwanda, nubwo atari yo ya mbere ukurikije ibivugwa speculation cyangwa se ukuri kwa reality kuri mu Banyarwanda, izakira ikipe yo muri Tanzania idafite abafana. Twafata nk'izo za Kigali zo mu Rwanda, izo za polisi, ariko ifite amafaranga. Match ikomeye, match y'akasamutwe, match hatari, aho ngo umuriro uzaka. Abasifuzi b'Abanyamaroc nibo baza bari hagati mu kibuga baca impaka, bakiranura buri ruhande hagati byahariye ukoze ikosa, nibo bazaba ari abacamanza k'uwo mukino. Biza ko bazawuyoborana ubushishozi kandi bagaca urubanza bararana. Amakipe nta yandi ni APR FC, Gitinyiro, Nyamukandagira mu kibuga cy'ikesi imitutu, izaba icakirana na Azam Football Club. Ni amakipe abiri akomeye, buri imwe ku rwego rwayo n'indi ku rwego rwayo. Ni ikipe imwe ifite abafana benshi, indi ikaba itabagira. Ni ikipe imwe ifite ubushobozi bwo gusohokana abafana, indi ikaba ifite idafite ubwo bushobozi, ndetse nta nubwo yabasha no kugira n'ikibuga cyuzuye abafana iri mu rugo iwawe. Urumva ko mu kijyanye n'igikundiro na fanatism ni ibintu bihabanye, ariko ibyo turabirenga tukajya mu kibuga. Imbaraga z'umufana yego wazumva, ariko ikibara cyane ni imbaraga z'umukinnyi, umwakiteri ugiye kujya mu kibuga. Ama ekipe yombi yariteguye, buri imwe igerageza kwitegura ku buryo bushoboka, igerageza gukora lo maximum, imaximiza rwose amayeri yose yumvaga yakoresha umukino kugira ngo ibashe gucyura atatu, ariko atatu afite igisobanuro. Ushobora gucyura atatu ariko ugasanga ni atatu adasobanutse, atafite icyo agiye kukumarira. Ubwo cyane cyane ndavuga kuri APR FC, ushobora kubona atatu ariko akurwa nko kuri penalty, we never know. Ni ukubona amanota atatu ariko anakubiyemo icyizere cyo gukomeza. Iyo niyo atatu dushaka tuvuga. Asamu yo yabona atatu, yabona rimwe, irabizi neza ko inzira ntiharuye neza, ariko aho izanyura yamaze kuhatarasa. Hari kuba abantu bashobora kuba bashaka inzira bazanyuzamo ikintu runaka, umwe akaba ari aho akifite mu bitekerezo avuga ati nzabikora hariya, hariya niho nzanyuza inzira yanjye, ariko atarabishyira kuri tera ngo atarase inzira, agaragaze intangamarara cyangwa se ashyireho ibuye ry'ifatiro ry'ahantu azanyuza inzira ye. Azamu yo byibura yamaze gushyira ibuye ry'ifatiro, itanze intangamarara, igaragaza intangiriro mu gukora inzira. Mu gihe APR FC izaba imeze nk'aho itangiye bushyashya, nta kintu na kimwe cyavuye mu mukino ubanza kiyifasha kiyifavoriza, ni ukuza gutangira nk'aho itigeze ikina, kuko nta cyavuye mu mukino ubanza kizayifasha muri uyu mukino. Niyo mpamvu igomba kugerageza byose, igakinisha abakinnyi bose bashoboka, abibona bo bose bafite ubushobozi kuko bayirenza iyi raundi bakajyamo. Nimbivuga gutyo ndafokasinga cyane cyane ku bakinnyi b'abanyamahanga
baguzwe baramforce bo kuza gutanga izindi mbaraga z'inyongera, added value to Rwandan players. Ese ya kanyarwanda twari tumenyereye yakoze ibyo twabonye tuvuze byabaye amateka, abazanywe babasha gukora ibyisumbuyeho, cyangwa nabo ni icupa ryahindutse umuvinyo ni wa wundi? Ni amasura yahindutse, ibyo batanga biracyari bya bindi? Ni nasiyonalite zahindutse, umusaruro uracyari wa wundi? Dukeneye kubireba neza kuri uyu wa gatandatu isaa 12 z'umugoroba kuri stade Amahoro, niho tuzareba imbaraga z'umunyamahanga, imbaraga z'amazina akomeye yaguzwe akagurwa amafaranga menshi atarigeze agurwa undi munyarwanda wese. Ikipe ya PRFC hano igomba guca impaka igakuraho ibyo biyivugwaho, nk'uko babona yaba isa nk'aho idashoboye, yaba yaraguze nabi, mu yandi magambo yarahangitswe. Ariko ibyo tuzareba kuwa gatandatu uko bizaba bimeze, kuri uyu wa gatandatu saa 12 z'umugoroba muri stade Amahoro, izaba yuzuye abafana 45,000. baba bose ari aba PRFC, baba bavanze, ariko twebwe niko izaba yuzuye, turabyizeye nk'abanyarwanda kandi nk'abasportifu bakunda umupira. Izaba ikina na Azam, yego yatsinze mu mukino ubanza, nayo izaza ifite ambisiyo nini, ishaka gukomeza ivuga ati tugomba gupuruva ko ibyo twakoze bitatugwiririye. Buri kipe iyo ugutsinze igitego kimwe ukayihindukirana ukayitsinda 4, uba ugaragaje ko aho gatego yatsinze ni kubw'impanuka, si ibintu bakoze ku buryo babisubira. Ikindi kandi tubivaye no mu gitego kiri mu mukino, ushobora gutsinda umukino umwe akazamara imikino 10-15 atongera gutsinda. Aho nyine aba yakugwiriye ni ya facteur chance iza rimwe, ayo ni amahirwe aba yagize, cyangwa amahirwe aza nk'urupfu, amahirwe aza rimwe. Iyo kuri PRFC igomba kwipuruva ikagaragaza ko Azam yayiguyeho, Azam yagwiriye APR, Azam nayo ikaza ije gupuruva ko itaguye kuri PRFC, ahubwo yatsinze yabikoreye ibidizavinga, ari nka blessing yaje iza gutwikira akazi keza, imbaraga nyinshi, ubwitange bari bakoresheje muri match. Ariko ibyo sibyo bigena, ibyo bizagiranwa n'ikibuga, uzitwara neza azatsinda. Ariko buriya kwitwara neza bihera hanze y'ikibuga. Odepari abafana ba PRFC babaye motivated, bagaruye icyizere, babwirwa ko ego byaranze muri Tanzania, ariko mu Rwanda nicyo gihe ngo bikunde. Bari mu rugo iwabo baje kubikora. Reka turebe gutsinda cyane, tumanuke na 11 bari probable, I mean probable right now, 11 bashobora kubanza kuri match ya Azam. Reka mbere inyuma mu izamu, umuzamu urempable utajijinganya wo muri PRFC ni Pavel Nzira. Nubwo nawe muri penalty atizewe, baramutse bagize umwaka bagatsinda 1-0 bakajya muri penalty, amaze guterwa penalty zijya muri 15 gutyo, zose zinjira, wumva ko ntago yizewe cyane.
ariko izo penalty twanazibara, ariko hari penalty 10 yatsinze kuri Red Arrows, atsindwa penalty esheshatu na Polisi, ni penalty 16 muri match ebyiri zikurikiranye, nta rimwe akuyemo hagati. Numva ko afite amateka atari meza kuri penalty, ariko mu mukino hagati nta makosa menshi turamushinja, nta menshi arakora, turacyamufitiye icyizere. N'izamu ni Pavel Nzira. 2 na 3 ni Byiringiro Gilbert Kagege kuri 2, 3 niyo Mugabo Claude kapiteni, the team captain. 4 na 5 umutima wa defense ni Nshimiyimana Yunus uzabuhengamira ku ruhande rwa Kagege, niyo Tandasa agiye mu mikinire yakunda guhengamira buriya muri defense. Umukino umwe akora couverture cyangwa se n'abakubakinga, nko gufasha umukinnyi wo ku ruhande akunda gukinaho, undi agafasha undi ku ruhande. Bivuga ngo Nshimiyimana Yunus akunda gufasha Kagege, kandi baba banegeranye, numva yuvuye nawe aba afite tendance yo kuba ari iburyo, noneho Nigena Clement akagira tendance yo kuba ari ibumoso. 6 kuko APR izabishaka kwataka, ndabisubiramo, izabishaka kwataka, ndaprefera ko yakinisha Dauda Yusuf. Iyo ngiye kuri Tadeo Ruwanga, nawe ni umukinnyi mwiza, ariko we aradefanda cyane. Kuba defanda cyane, ibyo biragusunikira ko umutoza aramutse yahisemo neza yahitamo gukinisha Dauda Yusuf mu gihe ashaka kwataka, ariko mu gihe ashaka gutsinda yaborotse agatsinda kuri counter attaque, abona bizakunda, yakoresha Ruwanga, Tadeo Ruwanga. Ariko ashaka kwataka, ashaka kuba offensive, yakoresha Dauda Yusuf. Ku 8 ruboneka basanzwe bakina ntawe uhari, ararwaye. Kuko ruboneka ahari, nuko adahari, kuko ruboneka adahari, APR ikaba ifite abakinnyi 2 bakina ku 10. Richmond Rampart yajya ku 8, Mamadou Lamine Ba akajya ku 10, agakinisha Godwin Odibo ku ruhande rumwe. Mamadou Si ni umwataka, ariko agaca ku rundi ruhande akataka Victor Mbawoma. Aha ndakeka byumvikana neza. Ni ukuvuga ngo waba ufite Dauda Yusuf nk'umurekipirateri, Richmond Rampart akina box to box, Mamadou Lamine Ba akina inyuma y'umwataka, Victor Mbawoma yataka, Godwin Odibo aca ku ruhande rumwe, Mamadou Si aca ku rundi. Cyangwa se ukagira Dauda Yusuf nk'umurekipirateri, ukagira Lamine Ba asa nk'ujya guheza inguni, asa nk'ubaye umuwinga, uwo n'umwe. Noneho Godwin Odibo n'ubundi akagumya ari umuwinga. Ukagira Richmond Rampart noneho wazamutse we nk'wagiye ku 10, noneho ukatakisha abataka 2, Mamadou Si na Victor Mbawoma. Nabyo byashoboka. Abakinnyi bashoboka nabo, ariko animation yabo na positioning bikaba byagenda bitandukana bitewe n'amayeri y'umukino, nuko umutoza abona umukino urimo urerekeza, wenda ahantu byoroshye kuba yatsinda, akadeployinga abantu bataka cyane ari benshi, cyangwa se abona agomba kugaruka inyuma, akaba yakina 4-3-3
ku kane gatatu gatatu, abadefanseri ni babandi, akagira Dawuda Yusufu kuri gatandatu, akagira Richmond Ramsey ku munani, akagira Mamadou Lamine Ba ku icumi, umurongo w'imbere ukaba Godwin Odibo, Victor Mboma kuri atake na Mamadou Sy ku rundi ruhande, cyangwa se agakina 4-4-2, n'ubundi ab'inyuma bane simbagarukaho ni babandi, muri defense bane bo muri mediane bakaba Dawuda Yusufu, hakazamo Richmond Ramsey, Mamadou Lamine Ba, Godwin Odibo, hakaza Victor Mboma na Mamadou Sy bataka. Ubwo bwose ni uburyo bushoboka. Ubwo b'abakinnyi b'Abanyarwanda nka Gilbert Barafinda akunda kugwa ku bitego, reka mvuge gutyo wenda kuko ntabwo abikora buri gihe mu mikino, ku buryo yabikora mu mikino ikurikirana 5-6 atsinda igitego byibura kimwe, ashobora kugitsinda ubu akoza kugitsinda y'imikino 5, umva twabita kukigwaho, ariko ajya abitsinda. Akaba yaza kumusimbuza ku ruhande rw'ibumoso, urumva nawe ba Muzungu bakaba baba amabuse yo gusimbuza iminota 80, 75, ariko yabanje n'ikipe ikomeye kugira ngo byibura abanze aca intege iyo kipe ikomeye, defense yabo abanza yinanize, kuko gutangirana Barafinda utacenga abantu babiri batatu, utatera ishoti hatari, utashira umupira ngo bamukore ikosa ubone kufura ubone penalty, ni ikibazo. Mu gihe hari abantu babishobora, Godwin Odibo yabishobora, mu gihe abakinnyi 4-4-2, umukinnyi nka Mamadou Lamine Ba n'ubundi iyo wing yayikinaho ko n'undi ubusebe niho bari bamuhengetse, Mamadou Sy mu gihe wabakinnye 4-3-3, nawe aracyari muto, ubona ko tendance yo kudribura ayifite, izo skills azifite, nawe wamukenera akaba yajyamo aho ngaho. Byose byashoboka, bizaterwa n'uko umutoza yashatse gupanga, ariko byibura akagerageza kumaximiza abeza afite bakabanza mu kibuga. Nifuza kudefanda agatsinda amakontra attack, atera imipira miremire, nimba yizeye ko abawinga biruka ntacyo bitwaye, yakina short passes, okay, ariko byibura akagerageza kumaximiza abeza afite. APR sinayifuza amahirwe masa, bonne chance kuri yo, ndetse na opponent wayo bonne chance. Aba sportif ntabwo waciye iteka ku ikipe, ushobora kuzira gutsinda uko wayitsinda, gusa nk'Abanyarwanda turi inyuma ya ekipe ihagarariye u Rwanda. Utabyumva nkanjye okay, ntacyo bitwaye, ntantera amabuye, ariko nk'iyo yayantera ntabyo ntacyo bitwaye, nayakira, gusa that's my side. Bonne chance ku makipe yahagarariye u Rwanda, ubwo na polisi nayo tuzavuga ibyayo, ariko mutwe twibanze kuri APR cyane. Reka mbashimire, mwitubana umunsi ku munsi, mushimire mwakoze subscribe, namwe mwitegura kuyikora, mugiye gukora subscribe ubu ngubu. Reka mbashimire, ugakanda like, ugasharinga bagenzi banyu, ugakomentinga, ndetse ukaba mwaragwa n'inyunganizi turabemera, nabwo ati